Ya, lega mbasuze mwese. Ngiri wihishurirwa nifuze ko twagira icyanditswe tuganiraho. Lega nsuze ba bishop, ba pasteur, ba apotre, ba evangeliste namwe mwese. Nabari kuma groupe atandukanye, nabari kuma mu makanisa atandukanye, nabanyeshuri mwese ba BTB. Ni cyanditswe gito nshaka kuvuga iminota mike. Ariko kandi nyifuza yuko mushakira igisubizo kwa kundi natanguye kujya mbaza ibibazo. Turebere hamwe mu gitabo cy'urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Reka tumaze duhere mu Bikorinto byaba byiza. Bikorinto ba kabiri, hanyuma turajya no mu Baroma. Bikorinto ba kabiri, igice cya 11 umurongo wa 20. Ariko mubaye musoma neza, mwahera icyo gice cya 11 mwagisoma muhereye ku gice ku murongo wa 3 mukamanuka mukagenda mukagera muri 20 mukumva icyo Pawulo yashakaga kuvuga. Hano Pawulo muri 11:20 Pawulo arabaza ikibazo, aravuga ati muri hangana iyo umuntu abahinduye imbata. Arabwira abantu b'i Korinto bavuye mu butumwa bwiza bwa Kristo, bo bagira imbata za Kristo, noneho bahitamo kujya mu nyigisho z'abatekamitwe z'abishakira ndamu zibahindura imbata zabo. Ntibashaka kongera kuba imbata za Kristo, ariko ngo kuba imbata z'umuntu barabyihanganira bakabyishimira. Pawulo akagira ati muri hangana iyo umuntu abahinduye imbata, iyo abamize kumira n'irindi jambo, murabyumva, murabizi kuno ruziramire rumira isato piton anaconda. Iyo abafashe, iyo yishyize hejuru akabakubita inshyi, kubakubita amagambo akarishye, kubakubita amagambo abakomeretsa imitima, kubakubita amagambo ya abatera ubwoba, kubakubita amagambo yo kubaciraho iteka yuko mwiba Imana muri bijura, muri abajura mwiba Imana, mutaha ibyacu, mutaha amatora, mutagira gutya, mutagira mutya, ngo ibyo bintu murabyihanganira. Niko Pawulo avuze. Iyo umuntu abahinduye imbata akabaha amabwiriza, akabaha amategeko ye yikuriye mu mutwe we, yishingikirije bimwe mu byanditswe, kandi ibyo akabikorera kubashaka mw'inyungu, muramwihanganira. Ibyerekeye ibigawa ni koko twabigizemo intege nke, nyamara icyo undi wese ahangara gukora ibi mbivuze nk'umupfu, nanjye nagihangara. Pawulo ahanganye n'abigisha bagira abantu imbata ntibaboherereze kuri Kristo Yesu. Iki cyanditswe mu kimbarize mwese ba bishop, ba apotre, ba evangeliste, mugira abantu imbata mu makanisa, mukabagira imbata, ntimubatumbirize kuri Yesu. Turangirize ku cyanditswe kiri mu Baroma. Abaroma igice cya 6, noneho twumva icyo Abaroma babivugaho. Abaroma igice cya 6 umurongo twasoma umurongo wa 16, tukumva icyo Pawulo abaza maze tukarushaho kubisobanukirwa neza. Muze kubinsubiza, mumfashe vraiment iki cyanditswe mu gisubize. Haragira hati Baroma igice cya 6:16, ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo imbata z'ibyaha bizana urupfu, cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. 6:17, ariko Imana ishimwe kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Hari ukuba imbata za Kristo, umuntu kwiha Kristo akamubera imbata, Kristo akaba ari umuyobora, Kristo akaba ari umutegeka. Hari no kuba imbata z'abantu, esclave w'umuntu, umucakara w'umuntu. Abantu akaba ari bo bakuyobora mu buzima bwawe bwose, bakakuyobora nk'uko umuntu, nk'uko satellite isigaye ikontrola isi, nk'uko umuntu yicara kuri televiziyo agakomanda amasheni ashatse, umuntu agakomanda imbwa ye, imbwa akayikoresha ibyo ashaka ikabikora. Hari no kuba imbata ya Kristo, umucakara wa Kristo,
umucakara cyangwa se esclave slave wa Kristo. Kristo akagukomanda kushaka. Nanjye ndabaza rero abitwa abakozi b'Imana mubambarize kandi iyodiyo muyitange hose mubambarize. Ni kuki abantu bishimira kubimbata z'abandi kuruta gufata abantu bakabageza kuri Kristo, Kristo akaba ari we abayoboke cyangwa se abamambre bakabimbata za Kristo. Noneho nimba muhitamo kuyoborwa n'abantu bakabakomanda uko bashaka, muzaba aba Kristo gute? Nicyo kibazo jyewe mfite. Kuko uyu Paulo aragaragaza yuko yashoreye abantu ngo bagende babimbata za Kristo, bayoborwe na Kristo, baba baje aba Kristo. Ntabwo ari Paulo wabakomandaga, we yababwirije ubutumwa bw'ubwami bwa Kristo, batangira kubugenderamo, umwuka wa Kristo atangira kubayobora muri byose mu bushake bw'Imana, kuko Kristo muri bo nabo muri Kristo babimbata za Kristo. None iki gihe turimo mumbariza ababishopu n'abapotri n'abayobozi b'amakanisa n'abari ku magrupe ya WhatsApp, kuki abantu mutabageza kuri Kristo mugakomeza kubayobora uko mushatse? Umuntu araza, Pastor Sengera, Pastor afite ibyifuzo, Pastor narayendose ibinibi, Pastor nkora iki ngo nkiranuke? Genda ukora amasengesho y'iminsi ibiri. Pastor nkora iki? Genda ufate penetensiya kwa padiri. Si padiri arayobora abantu uko ashaka nimba ataziwe. Si pastere arayobora abantu uko ashaka nimba ataziwe. None wa mukristo uri imbata ya Kristo ryari? Uri umuja wa Kristo ryari? Uzayoborwa na Kristo ryari? Uzajya mu mwuka wa Kristo ryari? Uzava mu kubimbata y'abantu ryari kugira ngo ubimbata ya Kristo? Ba pastor, mumbabarire, ndabizi yuko petetre no magambo ashobora kubamenera gasupu, akabamenera kamayoneze kanyu, akabamenera ya umufuka wanyu kameneka mwakuraga mwinkunga muri abo bantu batagira ubwenge bahora babaha ruswa ngo mubazamukira imisozi. No sicyo ngamije, ntabwo ari ukubamenera isupu na mayoneze, ntabwo ari ukubamenera imireti yanyu vraiment. Nutu benzine babagurira, nutu karite twa telefone, nutu tukatu gift. Oya, nukugira ngo tubwizanye ukuri mu byanditswe. Nziko mufite ibyanditswe birwanya ibindi byanditswe. Mushobora gushakisha ibyanditswe birwanya ibi byanditswe bya Paulo, cyangwa birwanya ibyanditswe bya Kristo, cyangwa birwanya ibyanditswe umwuka wera ahamiriza. Oya, sicyo ngamije. Icyo ngamije, abantu bazaba imbata za Kristo ryari? Bazayoborwa n'uwo mwuka wa Kristo ryari? Bazava ku bantu gute? Kukurumva ngo muri ihangani y'umuntu abamize, mukihangani y'umuntu abagize imbata, mukihangani y'umuntu abakubisinshi. Uwo nawe ni umukozi w'Imana Paulo ari kuvuga. Wigira umukozi wa Kristo, ariko ari umukozi w'inda, umukozi w'igifu, babita abakozi ba estoma. Urumva, sinzi uko twabyita. N'abakozi ba estoma bo nabo Paulo yarabavugaga. None aba Paulo yavugaga bari hehe? Musubize, mushakire igisubizo. Bari hehe? Babahe? Bakorera hehe? Igisubizo mfite ni kuri njyewe, n'aya makanisa y'iki gihe turimo n'ibiyakorerwamo n'amanyanga yakorerwamo, turabibona Tanzania, turabibona mu Burundi, turabibona mu Rwanda, turabibona partout. Rero ni ikibazo nibarizaga, munyihanganire, mumbwire aba bantu Paul avuga bagire abandi imbata, kandi mumbabarire, mumbwire n'igihe abantu bazavira ku bantu ngo bakomeze kubadirija no kubayobora uko bashaka, hanyuma babareke bagere kuri Kristo, Kristo abayobore. Murakoze. Bye. Nakunga ko nashaka kwibariza gusa.